Ikindi kintu mbabwira, iyo nta cyubahiro ufite, no muri famille birahagera, noneho abana bo bikabasenya cyane, ku buryo ushobora kubwira ikintu umwana akagusubiza ijambo, ukibaza niba uri papa mu rugo, bikakuyobera. Twubake icyubahiro, agaciro mu bantu bo hanze, mu rugo, mu bana bacu, bakakubonamo umuntu ufite ikintu avuze amaze. Bakakubaha. Ubundi icyubahiro cyangwa agaciro ni ukuba ufite igitinyiro muri rubanda. Hari ibintu batinya kuba bakora imbere yawe. Banavuga imbere yawe, yajya kuvuga akabanza agatekereza ku magambo agiye kukubwira n'uburyo Akavuga araba ameze, yahagaze. Akavuga Ako uti niko noneho- gaciro, nicyo cyubahiro. Akavuga ati: "Ndamutse mvuze iki kintu, Ahaha, ntabwo nazongera gutambuka imbere ye cyangwa ngira ikindi kintu mubaza." Nuko bimeze. Kutihesha agaciro ni umuco mubi, ni umuco uzagusenya, ukagusenyera icyizere, ukagusenyera amahirwe, ukagusenyera n'ubuzima muri rusange.